Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru nizere ko muri tayari ntuve hano rekanze nkugeze yindi nkuru nayo yakarundura ndizera ko muri tayari ngo tuyijyanemo wewe musangwa ngo hayi kaze ndetse nawe mushyashya wabumaze kugera hangaha ikaze kuri mwese abari Tanzania Uganda Kenya ndetse na Congo tutibagiwe abatala mu bibujumbura mwese tubahaye ikaze nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu kugira ngo tubashe kujyana gatano kuri gatano ndizera ko mwese mwabaye tayari umushyashya ugomba kubwirizwa gukanda subscribe vuba na bwangu kugira ngo ubashe kuba member wuzuye nawe ku munsi w'2050 bya subscribe ntuzigere ubura reka none twihute cyane ariko muri aya makuru ndaza kubacishiriza agatangazo kambye bwite kugira ngo mwebwe abatara mutubane namwe ndebe ukuntu noneho namwe mushobora kumfasha mu buryo bugaragara ndaza kubibabwira muri aya makuru mutaza kujya kure ndagacishamo nyine kwaje noneho mubashe mu byumve fresh twihute tujya mu makuru ubu niho tugiye dusubiye Real Madrid cyangwa se Madrid mbariko tubariko tuvuga hani muri Espagne ano makuru mbazaniye nanone na yerekeranye n'izindi bombe ziturikiye mu mujyi wa Espagne kano kanya tuvugana nibwo bombe nanone ziri muri envelope zibashije guturikira mu bice bimwe na bimwe muri kino gihugu cya Espagne ubu amakuru atugeraho atari hivumbi navuga yuko izindi bombe byiri ziturikiye muri embassy ya cyangwa ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo iri muri Espagne nayo bibaye neza nkuko ya Ukraine byagenze izi envelope nanone nazo ubwo bazizanaga zize zikagera kuri ambasade ya Spain ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri muri Spain nayo niko bigenze abantu babiri nabo umwe iramuhitanye abandi irabakomeretsa abari baraho ngaho ndetse kugeza ubu saho gusa uvuye aho muri Madrid nanone ambasade nanone y'igihugu cya Czech Republic nayo biba bibayeho nk'ako kanya ntabwo ari iyo gusa ndetse n'iyo Budage nayo nuko bigenze zose uko ari eshatu izi zose zibashije guhura n'iki kibazo cya zina envelope zisa n'izigenza zigahita ziza zigaturikira amugihu zigaturikira ahantu hamwe ngayo nguko nyirango murabyumva niyo mpamvu mbabwira ko tugomba kujya duhora turi update ku makuru yose tuba tubazanira mukagira amakuru abacika kuko hari byinshi muba mutaraba kumenya Spain iratangaza ivuga ko byanze bikunze abantu bari gukora ibingibi ntabwo biri butinde nta motari baza kurenga bataraba gufatwa ati byanze bikunze kandi amakuru bafite guhera ubwo bakubitaga muri ambasade ya Ukraine batangiye iperereza basanga ari abanyagihugu cya Spain bamwe harimo abakora ibingibi ariko bigaragara ko bashobora kuba bari kubikora bafite abantu babibatumye ndetse kugira ngo bagende bakora izi envelope ariko izi envelope rero uburyo ziba zikozemo ndetse zikaziramo bombe nicyo kintu kigikomeje kubabera urujijo naho ubundi kubashakisha byo babamereye nayo barimo barabahiga kandi bafite ngo icyizere ko baza kugomba kubafata gusa izi envelope zirimo bombe ni nshyashya mu matwi y'abantu benshi kuba bashobora kumva yuko hari bombe ishobora guturika imeze uku nguku noneho ikakomeza zishobora kwica abantu ndetse no kuba zishobora kubasiga zibakomerekeje ntabwo ari ibyo gusa noneho muri zo ngo harimo n'izindi umuntu ashobora kurebaho gusa bikamuviramo guhuma zose zirakomeza zoherezwa muri kino gihugu cya Spain kandi cyane cyane urabona ko bari kwibanda cyane kubatera nkunga ba Ukraine ntawamenya ngo ni ibiki ntawamenya ngo biri kugenda gute gusa ugushakisha
kwakomeje kwafasha indi ntera hano muri Spain. Minister, Prime Minister wa Spain avuye yaravuga ati byanze bikunze aba nabashaka kuducalenginga kugira ngo ntidukomeze kuba twafasha Ukraine nkuko bisanzwe, ariko muri ruhiriza ubusa Ukraine nta munsi tutazigera tuyitera inkunga. Uko byagenda kose tuzayitera inkunga, kuko ibingibi byo dukora natwe byashobora kutubaho mu gufasha Ukraine, natwe byatubaho niba Ukraine iri mu ntambara kandi atari yo yayishakiye, atari yo yayikururiye. Nta mpamvu umuntu atashobora gutera inkunga iki gihugu cya Ukraine. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ibiri ku mugabane w'u Burayi, buruko bucyuko bwira abahazi dutaho kugenda haboneka ibindi bintu bitangaje ndetse biba bikomeye cyane. Kugeza ubu rero iyo namwe mu makuru akomeje kugenda yigaruka agaruka ya zino bombe ziba ziteze muri envelope, zikagenda zihitana abantu rimwe na rimwe ku bantu bakiriye za envelope. Rero ubu kugeza ubu inkuru ikomeje kuvugwa cyane inasubirwaho ni iyi ngiyi ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano muri Espagne, ngo nayo batinyutse kuba bayitegamo iyo bombe iri muri envelope ikabasha kuba yagerageje guhitana umuntu umwe abandi bagakomereka. Ariko muri Ukraine kugeza ubu ejo bundi kuri ambasade yabo uwakomeretse bavuze ko byabaye ngombwa ko bamuca amaboko. Kugeza ubu ngubu urumva ko ari ingaruka z'ibi bibombe biba byatezwe, noneho bikarushaho kugenda bihungabanya umutekano wa kino gihugu Espagne. Kugeza rero ubwo Espagne yo ikomeje gutangaza ko byanze bikunze ababiri inyuma bose bagomba gutabwa muri yombi kandi bagafatwa. Bati natwe ntabwo twicaye cyangwa ngo twicare tubirebere gusa, ahubwo turimo turakora ibishoboka byose kugira ngo turebe ko twata muri yombi abantu bari gukora ibi bintu. Ngayo nguko jyewe ndibaza aya yari amwe mu makuru nari impuzaniye. Ntugerageze kuva kuri Rwanda Papa Raz TV, tugume hamwe ndetse tubashe tujyane gatanu kuri gatanu. Ntuge kure, wewe kore ibishoboka byose ugume hano, ubundi dukomeze tubakubita ikintu cyitwa amakuru. Noneho rero agatangazo kandi nagira ngo mbahe nuko mu mikorere yacu rero mu buzima busanzwe murabizi twaratangiranye ndetse turanagendana, ni namwe inshuti zanjye dukunda kuba turi kumwe kenshi hano cyane, kandi murabizi 443 by'abasubscribe mudukurikira. Ndabizi ko umuntu aramutse afite ikibazo cy'ibikoresho byo kugira ngo bibashe kujya dukora neza mu buryo busesuye, ni mwebwe mugomba gufata iya mbere mu kuba mushobora kudushyigikira kugira ngo tubashe kubikora. Nk'ubu ngubu sinarinze kujya guca kure, hari ibibazo bya computer twagize, dukeneye kuba twabona izindi zijyanye n'igihe namwe murabyumva, tukaba dushobora kuhatwika fresh. Rero inkunga ni yanyu, uwaba bishoboye wese ashobora guca kuri nimero yacu ya telefone iri hano kuri munsi y'ino televiziyo. Ndabizi mwese mu nimero mba muzireba, uwabishobora yakoresha momo cyangwa agakoresha ubundi buryo bwose, ukanyandikira kuri WhatsApp, hanyuma information zose waba ushaka jyewe nshobora kuziguha nk'umutaramu wese. Ndibaza ubwo ngubwo mubyumvise, nomero za telefoni zanjye za WhatsApp nizo ngizo. Mfite byinshi nshaka kubakorera kugira ngo aya makuru ajye arutaho kuba ameze neza. Ni kenshi mujya mukunda no kumva rimwe na rimwe mwumvamo imvura iri kugwa, ariko ibyo byose mfite ukuntu nshaka kubikemura. Ariko cyane cyane ni ibibazo by'imashini zigezweho zishobora gukora akazi fresh. Rero wowe wumva icyo waba ufite cyose ushobora gukora ibishoboka byose, ukanyandikira information yindi ushaka, njye nshobora kuyiguha kuri WhatsApp cyangwa se niyo utanyandikira ukaba wumva ushaka guhita ubikora, kanda akanyenyeri cyangwa se ukandi tushe wumva ushaka word limit, ndayakira byose. Nuwa momo ndamwakira, western ndayakira byose, nta kintu na kimwe nashobora kubonera ubushobozi. Iri tangazo ndaza kujya nkomeza ndisubiraho cyane kugira ngo n'utabyumvise abasha byumve, kandi Imana ikomeze bampera umugisha mwe batara mu mwese tubana hano muri ano makuru. Uwiteka aguhezagire.